Abatwa, umutwa yapfushije umugore, noneho abantu baza gutabara nyine bya bindi bisanzwe, murabizi ko ari umuco. Abaje gutabara bararira, abandi bakikunenga hasi bati uyu muntu agiye ariko bareba umukwe bakabona ntari kurira. Umwe mu nshuti zanjye ati katsindwe, ati nta soni warize wenda gakeya, ati rira rira, uwo ngo warire ngo abari wabo w'umugore batabona ko bose wenda urupfu umwana wabo ushobora kuba urufitemo uruhare. Ati oya ntuza we, ati buriya rero, ati njyewe buriya ndize narira nabi. Bambwira bati ihangane urire nabi, ariko mani urire nibura niba hari n'ikintu bize ku rupfu rwe, ariko wenda ujijishe muri base. Bakimubwira kurira aratangira arariza ati yewe data we, ati umugore wanjye, ati ko namukundaga we, ati ikintu ajyanye we, none ndashwera iki? Ingabo zanjye zishyura. Abantu bateye bati katsindwe, bati kurira nabi koko byihorere. Twageze akayo. Je narwo ndi mu makubeti, ubwo ndaye mu makubeti akantu k'Imana. Urangiye rero n'akantu kandi k'Imana uramfite. Kugenda nk'abakire. Kugera nk'abakire. Agiye rero. Ubwo ugenda nk'abakire uranaseka nk'abakire. Ubundi bakaba banatangiye guhagarara nk'abakire. Kwa kundi wegeka akaboko ku ihondo. Buriya ndagenda nk'abakire. Mbaze n'umukozi niba inka zanariye nose. Cyangwa ndabona umukozi ari uriya. Bosi yaje. Isa bosi. Inka se zari. Reka reka inka ntabwo yagiye nzahirira. Ase wa mwana we, ubu urabona guhora nk'ukari. Ayo mafaranga yawe urabona nayo ipantaro uzongera kuyabona. Ntugace nzigira iwacu, wese ko bateka neza. Icyana gifunze umutwe. Ushaka wanataha. Nawe unigeze urabyanga. Gumya akate nyine bizangira mucitse nigende. Aho mwana. 5 umuhemba si menshi. 5 zurumva harimo ibyana bingahe? Hasigayemo 7 kubera amafuti yawe. Bosi, uyu mukadogo wawe ngo arya n'ibyana ariko urabyumvise? Ibyana vuze n'iby'inyoni. Umva, ibyo ni akazi. Ibyo ni akazi ke. Wabigera numvise ari iby'ingurube. Niko. Najya bijya kuko Trump se ko yabikemuye. Kinini yaragihagaritse. Ibyana by'ingurube. Okay. Urakoze cyane. Ako bosi we. Cya bosi yitwaye nabi. Oya. Bosi. Bosi anashyizemo ubumuntu buke. Imana kuko atuma ikintu cyose kuri 7.